Hano icyo bacyita ngo iki? Iki? Eh. Umwenya. Hanyuma iki cyo munsi? Iki? Eh. Umuyoka. Icyo. Hanyuma iki? Iki? Eh. Cyangwa iki? Icyo ufasheho. Iki? Eh. Cyayi cyayi. Hanyuma iki? Iki? Eh. Inyabarasanya. Eh. Hanyuma iki cyaha? Iki cyo bacyita ngo iki? Romari. Eh, iyi niyo romari. Eh. Hanyuma icyo kiri hejuru. Gihagaze. Eh. Gombo. Eh? Gombo. Ivura iki? Iyo wananiwe nk'amazi bari kukurya, bikata mu mazi ukabiraza ukazabinywesha. Iyo wagize gute? Iyo wababaye mu mavi. Eh. Ubigira gute? Ibi. Eh. Yitwa hariho n'imbuto. Eh, nyine oya ndavuga iki? Iki. Eh, iki nicyo gomba. Eh. Hariho n'imbuto. Hanyuma iki? Iki ni inkeri. Eh. Zimera gute? Zo nazo ziravura. Eh? Zo ziravura. Iki cyo nibanza ari ikinyomoro. Iki ni iki. Iki. Iyo ni inanasi. Harya inanasi nayo iravura. Inanasi nayo iravura. Ivura iki? Ntabwo mbizi ariko iravura. Eh. Hari indi miti irimo hano mu karima kanyu. Harya uyu wambwiye no, uyu ni wambwiye ko ari umukunde uvura iki? Ntabyo nzi ariko nawe ugiye mu gitabo ukareba nubwo kidahari. Icyo cyo bacyita ngo iki? Iki? Eh. Ntabwo mbizi izina ryacyo. Hari undi muti se urimo hano utambwira? Dore. Amatunda, amababi y'amatunda yo ntabwo avura. Avura amahumane. Bayakoresha gute? Ufata. Aya. Igira hano. Ufata ibibabi byayo ukabisekura, ukabisiga ku mahumane. Bikavura iki? Amahumane. Eh, bihita bivura amahumane. Nta kindi bivura. N'inkorora iyo uyirwaye ushobora kubihekenya nabyo bikavura. Hanyuma biriya byo ndimo ndabona hariya hirya. Iki ni umwenya. Kivura iki? Umwenya. Umwenya nawo uravura ariko sinzi icyo uvura. Ariko nacyo ubanza. Cyayi cyayi nayo ivura impyiko. Eh, cyayi cyayi se bayikoresha gute? Ayo nta hantu nabibonyera. Urayisekura ukayishyira mu mazi ugacanira ukayanywa. Cyayi cyayi urayisekura? Ukayicanira mu mazi ukayanywa. Igahita ikuvura impyiko. Eh, yonyine? Cyayi cyayi nta hantu nayibonyera. Eh, ni iyi. Urabona iri kumwe n'umwenya. Hanyuma iriya iki cyo ni iki? Iki? Gombo nayo. Ay, iki? Iki ni gaperi. Gaperi ivura iki? Ntabwo nzi icyo ivura ariko iravura. Ariko ivura ubanza n'inkorora ku bana. No ku duhinja. Babikora gute? Umuti bawukora gute? Ngo urawusekura ukawushyira mu mazi ugacanira ukayavura. Eh. Ndumva imiti uyibitseho. Iki nacyo kiravura. Iki kivu iki icyo bacyita ngo iki? Bisikisi. Ibisikisi. Cyo kivura iki? Cyongera amaraso. Babikoresha gute? Urabicanira. Hakavamo amazi asa umutuku. Nta kindi kintu ushyizemo? Icyo ushyiramo n'intuza. Inki? Ushyiramo ibishishwa by'inanasi. Nta sukari ushyiramo? Kubera iki se badashyiramo isukari kandi? Iyo ushaka kuyishyiramo ukoresha igisheke. Hanyuma imyembe yo? Imyembe yo nta kintu bavanga ngo bivure? Iyo. Urakoze, ndumva uzi imiti rwose. Ngo na kiriya nacyo ngo ni umutagara. Umutagara? Ikihe? Ko harimo imiti myinshi muri aka karima. Iki bacyita? Umutagara. Umutagara uvura iki? Uvura inka iyo yarwaye ikintu hano. Mu ijosi? Bo bawutegura gute ku nka? Urayisekura ukayishyira mu mazi, ugashyiramo igikukuru ukayinywa. Ubwo ni nk'amazi angana gute? Ni make. Hari undi muti twibagiwe hano? Uretse uyu nguyu. Uyu wose ni uyu bawita ngo iki? Ntabwo mbizi, ariko nawe uravura. Uvura iki? Simbizi. Bivuga ngo ababyeyi babizanye nk'umuti.